yaranyesheje gusa nanjye sijye n'inzoga zabimoresheje nakoze ibidakwiye umusoye mubwira nabi urasigana isanga ndijye nyine mu kirambi umunsi wose urize ndushaho kuregeta kuba tutari kumwe ari wowe na bitimeta ubu buzima ndiho mama munsubize inyuma muri aka kaga ndimo siho nifuza kuguma baba rero uhindukire baby ungarukire aho ndi ubusuherewe masusurukire kuva umunsi ugenda baba yari jyewe wizira amakosa ndayemera please babarira ni wowe shaka wowe maze amara icyaka mwadi waka ukwiyikamba buri mwaka gerageza umane ariko mbabarire usubize icyizere twongere twibanire ndakwinginze abagusuka mundeke bananire garuka twongere tugire urugo ruhire ndemere igihano cyose ndibuze guhabwa gusa kukubura burundu byo biragatabwa nk'iyi nkoni nyinshi nk'iyi migeri nk'iyi nkumi nyinshi nkwiriye gukubitwa ariko nyuma y'ibyo byose mpabwe imbabazi kuko kubaho ntagufite ndabiraniwe nk'iyi nkoni nyinshi nk'iyi migeri nk'iyi nkumi nyinshi nkwiriye gukubitwa ariko nyuma y'ibyo byose mpabwe imbabazi kuko kubaho ntagufite ndabiraniwe ntekereza rwose mbona nta mbabazi nkwiye guhera umunsi wagiye akenshi ndarana nariye mbayeho mbabaye mu by'ukuri ndiho nariho mu gahinda kenshi nk'ako umuntu uri mu kiriyo ukuntu wowe utuje mu by'ukuri sinkumerita tuba mu isi ifite ibihugu byinshi ku ikarita mu bari benshi bayituyemo ko ntawe ukuruta ni ku cyo nkunda yewe nkaba nkurushya ugira urugwirusha bugufi uri cool mu buranga nawe uguhibura beautiful niki nakuburanye ku buryo nakubabaza icyo ngicyo nanjye ni ikibazo nibaza ko ntacyo utankorera ni kuki nguhemukira nicuza baby please mbabarira nta mahirwe yandi singusabye ya nyuma nkubita inzara cyangwa yenda nduma ntanu kubishaka njye maze kwisuzuma aho kukubura isura yanjye yuzuza inguma ikosa ndaryemera kandi sinzara isubira namaze kubona ko nitaye mu mazi abira nk'iyi nkoni nyinshi nk'iyi migeri nk'iyi nkumi nyinshi nkwiriye gukubitwa ariko nyuma y'ibyo byose mpabwe imbabazi kuko kubaho ntagufite ndabiraniwe nk'iyi nkoni nyinshi nk'iyi migeri nk'iyi nkumi nyinshi nkwiriye gukubitwa ariko nyuma y'ibyo byose mpabwe imbabazi kuko kubaho ntagufite ndabiraniwe muri isi turimo tubaho dukosa nyuma yo kukubabaza nkenze kuguhoza nkwemereye yuko numanuka nama imbabazi nzaba umuntu utigeze umenya ndetse utanazi bya bibazo najyaga ngutera umusubirizo nzabihagarika maze mbigire ibisubizo nzagukingira agahinda nguhunda w'indabo nzade kubuka maze mba umuntu w'umugabo ndabikwemereye mana ndetse unanca amande umbwize ukuri kose nta na kimwe nca iruhande mbabarira ngarukira nemeye ko nazongera kuguhemukira abanyabyaha nibo bateraga Yesu amabuye abanyamakosa nibo bakubwira kundega ushobora kubumva kuko ariba bakurabuye yasabye ibihano n'imbabazi singutegeka nk'iyi nkoni nyinshi nk'iyi migeri nk'iyi nkumi nyinshi nkwiriye gukubitwa ariko nyuma y'ibyo byose mpabwe imbabazi kuko kubaho ntagufite ndabiraniwe nk'iyi nkoni nyinshi nk'iyi migeri nk'iyi nkumi nyinshi nkwiriye gukubitwa ariko nyuma y'ibyo byose mpabwe imbabazi kuko kubaho ntagufite ndabiraniwe